habaye mu masaha 10 n'igice ubwo abazamu babarampamagaye bati uruganda rwagiye imashini yagiye. Imvura yaguye mu ijoro ryo kuwa kabiri w'iki cyumweru mu murenge wa Shyira mu karere ka Nyabihu yasenye inzu z'abaturage zirimo n'iz'ubucuruzi ahazwe muri Vunga. Imvura iragwa ubwo nyine nakundi ni ukuva mu mazu tugahungira ku baturanyi cyangwa ku bantu bari haraharaguru ku gasozi ubwo harimo ibikoresho ubwo turaje tugeze hano dusanga byabumutse. Nabe imbere n'inyuma byose byabumutse. Sinzi gusa yasenye kuko yanasenye uruganda rw'abaturage rutunganya kawa y'abahinzi mu mirenge ya Shyira, Rurembo, Jomba ndetse na Rugira. Uwimana Dafroza, perezida wa koperative y'abahinzi ba kawa yitwa Vunga Coffee, ari nayo inafite uru ruganda rutunganya kawa, yabwiye TV na Radio One ko uretse uruganda rwangiritse bitewe n'ibiza, ibiza ngo byanangije toni ebyiri za kawa ndetse n'imashini itunganya kawa, akavuga ko byose bifite agaciro karenga miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Hano hangiritse imashini, hangiritse kawa zari ziri mu kibumbiro. Zingana guturwa nka toni zingahe? Birebene nka toni ebyiri twa itwaraye duheze. Urebye imashini ukareba n'inzu ari maze kuhagenda ukareba nizo kawa zagiye ubundi na gaciro ka miliyoni 50. Bareba ukuntu batubonda nk'umuganda uzudufashe. Aba baturage bavuga ko bakeneye gufashwa cyane ko inzu bacungiragaho zasenyutse. Ni nako kandi abahinzi ba kawa aha mu murenge wa Shyira nabo bavuga ko badafashijwe ngo uruganda rwabo rwongere gukora, ubu bagowe cyane no kubona aho bohereza umusaruro wabo wa kawa, cyane ko uru ruganda rwatunganyaga kawa y'abahinzi mu mirenge ine y'akarere ka Nyabihu. Yahagarara kuko iyo birenze nk'ubu umusaruro w'abahinzi bari kuduhamagara batese tubigenze tubigenze dute, za kawa zapfa ugasanga noneho abahinzi babuze aho bagemura umusaruro wabo, bikaba igihombo ku bahinzi kandi bikaba n'igihombo ku Rwanda. Ibiza byibasiye aha mu murenge wa Shyira nta mwaka urashyira n'ubundi byari bihibasiye. Ubuyobozi bw'umurenge wa Shyira mu karere ka Nyabihu bubarura hegitari ebyiri z'urutoki zatwawe n'ibiza ndetse n'izindi nk'izo z'ibishyimbo. Habarurwa kandi imiryango irenga 27 yavuye mu byabo, ubu ikaba yahurijwe hamwe kuri site kugira ngo itaza kugirwaho ingaruka n'ibiza. Ganandano Mariseri ayobora umurenge wa Shyira. Urutoki ho ubyo twatumaze kubarura igitari ebyiri n'ibice birindwi. Ikintu cya mbere wenda ntabwo ari ukumva umusaruro ntabwo twakwemera ko wahagarara. Hari uburyo abantu batangiye gutekereza uburyo bwo kuyikoresha kuyidepana mu buryo kugira ngo ihite isubiramo mu buryo bwihuse. Ubwo byo umuntu arabyihutisha cyane dufatanyije na koperative na nijoro saa turi kumwe nabo kuko twahuye bwije abantu babagira inama kugira ngo wenda imashini barebe ko bashaka umutekinisiye yaza kuza kureba uko yakora. Ibiza bikunze kwibasira ibi bice byo mu murenge wa Shyira mu karere ka Nyabihu, abaturage bavuga ko ahanini biterwa n'abaturage badafata amazi aturuka mu misozi. Duhangayitse kuba rero abantu badafata amazi akaza akiriwa hano muri Vunga kandi mbere ntiyabagaho none bikaduteza ibiza. Peter Crevanize y'Imana, TV One mu karere ka Nyabihu.